Shalom shalom. Amahoro y'Imana abane namwe mu izina rya Yesu Kristo. Nishimiye kubana namwe kuri iyi saha. Imana ibahe umugisha aho muri hose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uhagaze imbere yanyu ni Pastor Julien kandi nishimiye kubana namwe kuri aya masaha. Tugiye rero kuganira ikintu gikomeye cyane kivuga amaherezo y'intumwa za Yesu. Amaherezo y'intumwa za Yesu. Tuziko intumwa za Yesu Kristo zari 12. Tuziko yakoranye nazo umurimo ukomeye cyane w'ivugabutumwa, kandi mu ivugabutumwa bakoze ubutumwa bavuze hirya no hino bwahinduye abantu benshi cyane. Ariko nanone kuko hari abantu bagendaga barwanya ivugabutumwa, barwanya abantu bagenda bavuga inkuru nziza z'agakiza, intumwa za Yesu Kristo nazo zaje kubigenderamo nk'abantu mu by'ukuri bagize igihe cyo kubana na Yesu Kristo. Ariko mbere yuko tubasha kugira icyo tuvuga kuri buri ntumwa, ukuntu yagiye isoza urugendo rwayo hano kuri iyi si, tubanze dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Matayo ibice 5 umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 12. Matayo ibice 5 umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 12. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora. Muzanezerwe muzishime cyane, kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru, kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ni ibintu biba bikomeye cyane ndetse biba bitoroshye. Intumwa za Yesu igihe cyo kwangwa cyabayeho, igihe cyo gutotezwa kibaho, igihe cyo guteshwa agaciro kibaho, igihe cyo kubesherwa cyabayeho, kurenganwa ni ibintu byabayeho. Mbese ibyo bibazo byose intumwa za Yesu Kristo zabiciyemo. Ariko ijambo ry'Imana ravuze ngo nimuhura mu by'ukuri nibibagerageza nibibababaza, mugahura n'abababeshera, mugahura n'ababifuriza kutabaho, mugahura n'ababifuriza n'abatabifuriza ubuzima, n'abatabifuriza kugira ngo urugendo rwanyu ruzarangire neza, muzishime. Mu by'ukuri intumwa za Yesu Kristo zaharaniye gusoza urugendo rwazo neza, kandi ziharanira kuba zasoza urugendo rwazo zitihakanye Yesu Kristo, zitihakanye Imana, zapfuye kigabo, zahagaze mu mwanya wazo neza, bahamya ibya Yesu neza imbere y'abanzi babo. Ntabwo bagize ubwoba, kuko bari bazi ko nyuma y'urupfu, nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima, hari indi mibereho. Bari bazi ko nyuma y'urupfu hari ubugingo buhoraho, hari ingororano nyinshi bahishiwe bazabona igihe cyo bazaba bageze mu ijuru. Bari bafite ibyiringiro bidasanzwe, nta mwuka w'ubwoba bari bafite muri bo, bari bashize amanga. Niyo mpamvu n'ibibazo byose byababayeho bagerageje kubyihanganira mu buryo bwose bushoboka, kugeza aho buri umwe wese apfuye. Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12, ijambo ry'Imana riravuga ngo, Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12, ijambo ry'Imana riravuga ngo, hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iryo Imana yasezeranije abayikunda. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza byose. Abangaba rero nabo aribo ntumwa za Yesu Kristo, abigishwa 12 bageze mu gihe cyo kugeragezwa, bagira kwihangana, bagira gukomera, ntabwo bacitse intege,
bavuga ati kubera ko duhuye n'izi ntambara, kubera ko duhuye n'ibi bibazo, reka twemere dutandukane n'agakiza, reka twemere dutandukane no kuvuga ubutumwa, reka twemere dutandukane no guhamya ibya Yesu, reka twihakane Yesu Kristo, tuvuge ko tutarabigishwa be. Mu by'ukuri ibyo ntibabikoze, bihanganiye ibyabagerageje byose. Ntabwo batinya urupfu kubera ko rwari ruri imbere yabo, oya, urwo narwo bararwihanganiye. Hari ukugira ngo mu by'ukuri icyo baharaniye bazabashe kukigeraho, iherezo ryiza bazabashe kuribona, umunsi nugera ikamba ry'ubugingo bazabashe kuryambika. Icyo ni ikintu rwose bari bategereje, bazi ko nyuma y'ubuzima bwabo bwa hano ku isi, urugendo rwabo ruzakomereza mu ijuru igihe Yesu Kristo azabaje gushikira itorero rye. Rero nguko twabivuze, amaherezo y'intumwa za Yesu Kristo, twavuze neza ko intumwa za Yesu Kristo zagize igihe cyo gukora umurimo w'ivugabutumwa, ndetse zakoze umurimo udasanzwe, zahinduye benshi ku bw'ijambo ry'Imana. Abantu benshi barakijijwe, abantu benshi barabatijwe, niba ari ibitangaza byarakoretse, imbaraga z'Imana zirakora, umwuka w'Imana yabakoreyemo, bagize igihe cyo gukora ibyo byose. Ariko nubwo bakoze ibyo byose, igihe cyo gutotezwa cyagiye kibaho, igihe cyo guhura n'akaga gakomeye cyagiye kibaho. Ibyo byose barihangana mu by'ukuri, ku buryo bahageze igihe noneho buri umwe wese igihe cye cyo kugenda, cyo gusoza urugendo rwe rwa hano ku isi, buri umwe wese igihe cye cyagiye gisohora. Ariko kugeza ku munota wa nyuma, mu bigishwa ba Yesu Kristo ntawihakanye Yesu, ntawavuze ati ngewe uru rupfu sinemera kurupfa, ntawavuze ati ngewe ndashaka gutandukana n'Imana. Oya, bahagaze mu mwanya wabo mu gihe gikwiriye kandi barakomera. Donc rya jambo ryo kuvuga ngo mu gihe cy'ibibazo, mu gihe cy'amage, mu gihe cy'ibibazo, mu gihe cy'akaga, mu gihe cy'ibigeragezo, mu gihe cy'ibisitaza, mu gihe cyo gutotezwa, mu gihe cy'ibigeragezo, umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Icyo ni ikintu intumwa za Yesu Kristo zahagazemo neza rwose, zahagaze mu kwizera mu buryo budasanzwe. Kandi n'ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi cyane, ariko Imana imukiza muri ibyo byose. Bahagaze neza mu bihe byabo, bazi neza yuko Imana ifite ubushobozi bwo kubakomeza, bwo kubafasha, bwo kubashigikira, bwo kubana nabo, ndetse bakihanganira ibiri kubabaho byose. Kurikirana rero uko intumwa 12 za Yesu zasoje urugendo rwazo rwa hano ku isi, imwe ku yindi. Matayo yari intumwa ya Yesu Kristo. Uyu yahoze akora akazi ko gusoresha, niwe bitaga Lewi. Akaba yaranditse ubutumwa bwiza mbere y'imyaka 10 y'urupfu rwe. Uwo ni Matayo, yapfuye asogoswe. Amakuru avuga ko yapfiriye muri Etiyopiya hagati y'umwaka wa 60 n'umwaka wa 70 nyuma y'urupfu rwa Yesu Kristo. Uwo ni Matayo. Rero urumva ko gupfa sogoswe, urumva ko bitari ibintu byoroshe, urumva ko bitari ibintu mu by'ukuri bisanzwe, ariko nyine nuko nguko Matayo yasoje urugendo rwe rwa hano ku isi. Intumwa ya kabiri ya Yesu Kristo, Filipo yari uw'i Betesida. Uyu niwe wasabye yuko Yesu ko yabereka data wa twese. Uyu Filipo yabambwe ku giti
ahitwa Hierapolis muri Turukiya, akaba yarapfuye muri 54. Urumva Filipo we yapfuye urupfu rwo kubambwa ku giti mu mwaka wa 54 muri Turukiya. Urupfu rwo kubambwa nibwo Filipo yapfuye. Intumwa ya gatatu ya Yesu Kristo, Barutolomayo. Uyu Barutolomayo yari mu bantu bavugaga ko i Nazareti nta cyiza cyahaturuka. Nyuma akaba ari nawe wabaye uwa mbere mu kubwira Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana. Ubwo Yesu yamaraga kumubwira ko yamubonye ari munsi y'umutini, Filipo ataramuhamagara. Rero uyu Filipo nawe uri kumva ko nawe afite uburyo yasoje urugendo rwe rwa hano ku isi. Tomasi uyu azwi cyane nk'intumwa ihakana kubera ko bagenzi be bamubwiye ko babonye Yesu, ntiyabyemera keretse abanje kumukoraho, akabona n'inkovu zo mu biganza bye, akabona hantu bateye imisumari, akabona hahandi bamucumise icumu. Uwo ni Tomasi. Donc ari umuntu mu by'ukuri udahita wizera ibintu, we yizeraga ari uko amaze kugira gute, ari uko amaze kugira icyo abona. Uyu Tomasi yicishijwe amacumu avuye kuvuga ubutumwa mu Buhindi ndetse no mu Buperesi. Uko niko uyu Tomasi yabashije gupfa. We bamuteye amacumu avuye kuvuga ubutumwa mu Buhindi ndetse no mu Buperesi. Rero aho twavuga ko mu Buperesi ni Irani y'ubu ngubu. Aho hari mu mwaka wa 70. Mu Buhinde umusozi bamwiciyeho barawumwitiriye, bawise Saint Thomas. Urwo nirwo rupfu Tomasi rwabashije kumusoreza ubuzima bwe bwa hano ku isi. Intumwa yindi ya gatanu ni Yakobo. Uyu ni Yakobo mukuru. Yakobo yarazi kwigisha cyane, we n'umuvandimwe we Yohana, bitwaga abana b'inkuba, akaba ari bene Zebedayo. Yishwe na Herode amuciye igihanga hari muri 44. Urukumva ibyo byose ni ibintu byari bikomeye, byari bitoroshe. Uko niko urugendo rwa Yakobo mukuru rwagenze. Uyu yapfuye ari uwa kabiri nyuma y'urupfu rwa Stefano. Nyuma y'urupfu rwa Stefano nibwo uyu nguyu Yakobo mukuru nawe yabashije kwicwa. Tadeyo uyu nawe yari undi Muyuda. Tadeyo rero uyu niwe wigeze kubaza Yesu impamvu yaragiye kubiyereka ariko ntiyiyereke abizi. Uyu niwe wabwiye Yesu ayo magambo, kuko iyo ushaka kutwiyereka ariko noneho ndiwemere kwiyereka abizi. Uwo ni Tadeyo. Baramukubise kugera apfuye aho yavugiraga ubutumwa i Mesopotamiya. Uyu mu by'ukuri Tadeyo we yarakubiswe, arongera arakubitwa, baramukubita kugeza igihe apfuye. Yaravuye kuvuga ubutumwa i Mesopotamiya, aho hari mu mwaka wa 72. Uko niko urupfu rwa Tadeyo rwagenze. Ni ukuvuga ngo we inkoni nizo zamwiyiciye, ava mu mwuka, n'urugendo rw'ubuzima bwe hano ku isi rurangirira aho ngaho. Hanyuma
intumwa ya Yesu Kristo yindi Simoni Zelote. Simoni Zelote uyu amaze kubona ko Yesu azutse, yagize ishaka rikomeye cyane ryo kubwiriza ubutumwa, akaba yarageze mu bihugu bitandukanye. Mu bihugu uyu Simoni Zelote yaba yaragezemo n'ishaka ryinshi cyane, avuga ubutumwa ashize amanga. Turabona urugero Egypte cyangwa se Misiri ni igihugu yagezemo avuga ubutumwa. Sirene ni igihugu yagezemo avuga ubutumwa. Cyangwa se Afrika ni igihugu yagezemo avuga ubutumwa. Igihugu cya Mauritania yahavugiye ubutumwa. Igihugu cya Britain yahavugiye ubutumwa. Nutureba Libi yahavugiye ubutumwa. Persi yahavugiye ubutumwa. Aho hantu hose ni ahantu Simoni Zelote yagiye avugira ubutumwa. Bamubambye mu mwaka wa 74. Simoni Zelote nawe bamubambye mu mwaka wa 74. Urumva nukuvuga ngo nawe yaramanitswe arabambwa mu mwaka wa 74. Urugendo rwe rwa hano ku isi ruba rugarukiye aho ngaho. Hari indi ntumwa ya 8 yitwa Matiyasi. Uyu niwe wasimbuye Yuda wagambaniye Yesu, yapfuye yiyahuye. Ubwo wapfuye wiyahuye ni uyu Yuda wagambaniye Yesu. Hari abavuga ko yaje kuzuza ubuhanuzi buboneka muri Zaburi y'109 umurongo wa 8. Matiyasi bamuteye amabuye, hanyuma bamuca igihanga mu mwaka wa 70. Vuga ngo Matiyasi urugendo rwe rwa nyuma rwo kuba hano ku isi kugira ngo rurangire, yatewe amabuye. Amaze guterwa amabuye, noneho banamuca n'igihanga mu mwaka wa 70. Urugendo rwe nawe ruba rurangiriye aho ngaho. Hari indi ntumwa ya 9 ya Yesu Kristo ni Yakobo mutoya. Mwabonye ko ari Yakobo mukuru, ariko hakaba na Yakobo mutoya. Uyu niwe wari waratorewe kuyobora urusengero i Yerusalemu nyuma y'urupfu rwa Yesu Kristo. Akaba yarapfuye hanuwe ku gasombero k'urusengero. Urumva yakorewe ubugome budasanzwe. Wenda kugira ngo tubyumve neza, ni nk'uko uyu mwanya bafata umuntu bakamushyira kuri katedrale hejuru cyane, bamara kumushyira kuri katedrale hejuru cyane, noneho bakamusunika, hanyuma agaturuka hejuru akagwa hasi, agahita asoza ubuzima bwiwe. Yakobo rero mutoya ni ukuvuga ngo yapfuye ahanuwe ku gasombero k'urusengero, ubuzima bwe burangirira aho ngaho. Umwaka yapfuyemo ntugaragara mu mateka amuvugwaho. Uyu Yakobo mutoya umwaka apfiriyeho ntabwo ugaragara mu mateka amuvugwaho. Intumwa ya 10 ya Yesu Kristo ni Andereya. Uyu numwe muri babandi babiri bumvise Yohana umubatiza avuga ko abonye Yesu ako kanya, bagahita bamukurikira. Uyu ni Andereya. Yohana amaze kuvuga ko abonye Yesu, mu by'ukuri nabo bahise bemera kumukurikira. Uyu Andereya yakurikiye Yesu ndetse amusaba ko yamubwira aho acumbitse, akaba yaraje azaniye umuvandimwe we Simoni inkuru nziza yuko babonye Mesiya. Aramujyana aramumwereka. Urumva ko uyu Andereya nawe mu by'ukuri ntabwo ibimuvugwaho byari byoroshye, ni ibintu bikomeye cyane. Uyu rero Andereya yiciwe mu Bugereki aho yabwirizaga ubutumwa bwiza. Aho hari tariki ya 28
ugushingo mu mwaka wa 69 nibwo Andereya yabambwe kandi ngo yarabyishimiye cyane. Uyu Andereya tariki 8 ukwezi kwa 11 cyangwa se ugushingo mu mwaka wa 69 nibwo yabambwe ngo kandi noneho yagize gute yarabyishimiye. Nanone yabambwe ku musaraba udateye ngiri kuko wari ufite ishusho y'inyuguti ya X wari uberamye. Rero urumva ko we ntabwo bamubambye ku musaraba usanzwe, ahubwo umusaraba yabambiweho wari ufite inyuguti, ishusho y'inyuguti ya X wari uberamye. Bene iyo misaraba nanone yaramwitiriwe, mu gifaransa bayita Croix de Saint-André, Croix de Saint-André. Nawe barayimwitiriye kuko mu by'ukuri nawe ntago byari bimworoheye. Yamaze iminsi 2 aziritse atarapfa, ahubwo abwiriza abaje kumushungera bose. Baje kumushungera bose bamaze kuba benshi, basaba ko ahamburwa ku musaraba, babikora asigaranye akuka gakeya ahita apfa. Uyu rero urumva ko nawe mu by'ukuri bitari byoroshye na hato. Andereya ntabwo ari ibintu byari byoroshye kuri we. Urumva niba yaramaze iminsi 2 ku musaraba atorohewe n'ibibazo, ngo atariko ku musaraba ni nako yari arimo avuga ubutumwa bwiza, ni nako yari arimo abwiriza. Abantu barazaga bakamwumva, ariko bamaze kuba benshi basaba ko yakurwa ku musaraba, ariko nyine bakuka kari gasigari gakeya. Birangira nawe apfuye. Mu by'ukuri nawe ubuzima bwe bwa hano ku isi burarangira, nuko urupfu cyangwa se urugendo rwa Andereya rwa hano ku isi rwarangiye. Noneho intumwa yindi 11, Simoni Petero. Uyu yari umuvandimwe wa Andereya, arazwi rwose, turamuzi neza ko Petero atari yoroheje. Tuzi ko yari igihangange, tuzi ko yari umuntu utagira ubwoba, tuzi ko yari umuntu mu by'ukuri mu bigishwa ba Yesu Kristo yari azi byinshi. Rero uyu nawe yari umuvandimwe wa Andereya. Uyu rero Petero niwe wa mbere wasubije Yesu ko ari umwana w'Imana. Aha ni muri Matayo, niwe wasubije Yesu ko ari Kristo, umwana w'Imana uhoraho. Nanone uyu Petero ikindi azwiho, niwe washatse kurwanira Yesu, akaba yaraciye ugutwi umusirikare umwe mu bari baje gufata Yesu. Nyamara kandi baje gufata Yesu, ni nawe wihakanye Yesu inshuro 3. Nyuma yaje kwegurirwa kuyobora intumwa. Rero uyu Petero nawe uri kumva ko atari yoroshye. Ni umuntu w'udusha mu kubaho kwe, mu mateka ye yaranzwe n'utuntu dutandukanye. Tuzi ko yari indyoza pe, yari umuntu uzi kuvuga, yari umuntu, twibuke baje gufata Yesu niwe wabaye uwa mbere, aca ugutwi k'umusirikare mu basirikare bari baje gufata Yesu. Uyu Petero twibukiranye ko ari nawe nanone wabaye uwa mbere kwihakana Yesu Kristo inshuro 3. Uyu Petero rwose yari umuntu nanone udusha, ariko yari n'igitangaza rwose mu bigishwa ba Yesu Kristo. Nanone uyu Petero yari uw'i Betesida, ahantu hitwa i Galilaya. Yabambwe ku musaraba acuritse, kuko
yanze kubambwa nk'umwami Yesu, abasaba ko bamubamba bamucuritse. We yaravuze ati ntabwo munshira ku musaraba ngo mumbambe nk'uko mwabambye Yesu umwami wanjye, umucunguzi wanjye, ahubwo njyewe murambamba mucuritse. Baramucuritse rero, Petero arabambwa, nuko urugendo rwe rusa n'ururangiriye kuri uwo musaraba. Yaguye i Roma mu Butaliyani mu kwezi kwa gatandatu hagati y'umwaka wa 67 na 68. Abanyamateka bavuga ko ashobora kuba yarapfiriye igihe kimwe na Pawulo, kuko ari nabo bashinze itorero i Roma kandi bose biciwe i Roma. Niko abanyamateka bavuga ko ashobora kuba yarapfiriye igihe kimwe na Pawulo, kuko ni nabo bashinze itorero ry'i Roma, kandi no muri icyo gihe ni nabwo Pawulo nawe yagize gute, yapfuye. Hanyuma intumwa ya 12 ni Yohana. Uyu rero Yohana we ni igitangaza, ntabwo byoroshye, ntabwo bisanzwe. Uyu Yohana niwe wenyine mu ntumwa za Yesu Kristo wapfuye urw'ikirago. Bakaba baragerageje kumwica biranga, ubwo bamucaniraga mu ngunguru y'amavuta. Babonye adapfuye bajya kumuta ku kirwa cya Patimosi, hari ku ngoma y'umwami Domitiyani. Kuri icyo kirwa niho yandikiye igitabo cy'ibyahishuwe, kugeza ubwo yagaruwe muri Efeso, aho yandikiye inzandiko 3 za Yohana. Akaba yarapfuye mu mwaka wa 95 cyangwa se muri 95. Uyu rero Yohana mu ntumwa za Yesu Kristo mbese niwe wapfuye urupfu rusanzwe rw'ikirago nk'uko mubizi cyangwa se nk'uko mubivuga, ariko nawe yabanje guhura n'akaga gakomeye, ariko n'ubundi Imana iramukomeza. Ntegereza kugufata bakagushyira mu ngunguru y'amavuta, bagacanira bakakubiza uko biza ibiryo, cyangwa se bakagucanira kugira ngo bagukarange, ariko ugakomeza ukabaho, ugakomeza ukahumeka, ugakomeza rwose ubuzima. Ngo baramucaniriye gupfa ntiyapfa, babonye adapfuye bamuvana muri ya ngunguru y'amavuta, ngo baragenda bajya kumujugunya nyine ku kirwa cya Patimosi. Bamaze kumujugunya kuri icyo kirwa, arakomeza abaho. None ahubwo Imana imuhishurira byinshi cyane, ahita yandika nanone igitabo cy'ibyahishuwe. Noneho sasa yaje kugarurwa i Efeso. Amaze kugarurwa muri Efeso, noneho akomeza urugendo rwe rwo kwandika. Yanditse Yohana wa mbere, yandika Yohana wa kabiri, ndetse yandika na Yohana wa gatatu. Ibyo ngibyo bimaze kuba, noneho aba arapfuye. Urugendo rwe ruba rugize gute, ruba rurarangiye. Mu by'ukuri izi ntumwa za Yesu Kristo ntabwo ibintu byigeze bizorohera, ariko zarihanganye, zarakomeye, zagerageje kwihanganira byose. Mu by'ukuri ubuzima zirabukomeza, zirashinyiriza, kugeza aho buri imwe igeze ku munsi wayo wa nyuma. Ese wowe urumva muri uru rugendo rwo gukorera Imana, urugendo rwawe uzarusoza ute? Ese urafite gukomera? Ese guhura n'ikibazo gitoya ukumva uracanganyikiwe, ukumva n'ivugabutumwa warivamo, noneho haramutse haje umuntu akagufatiraho umuhoro, haramutse haje umuntu agashyira ingunguru y'amavuta hariya akavuga ati uvuga guhamya Yesu, iriya ngunguru ugiye kuyijyamo tugucanire twumve niba uravuga ikomeza kuvuga ibya Yesu. Ese wabyemera?
ese urumva iyo gahunda wayishobora? Mu by'ukuri intumwa za Yesu Kristo niba zarihanganiye byose zigasoza urugendo rwazo neza, natwe tukiri bazima, tugihumeka umwuka w'abazima, tugifite ndetse n'umwanya wo kuvuga ibya Yesu Kristo, birakwiriye ko natwe twemera guhamya Yesu, tugahagarara ku muhamagaro wacu, tugahagarara ku gakiza kacu, ndetse tugahagarara ku kwizera kwacu, ijambo ry'Imana twamenye, tukagerageza ndetse no gukora ibishoboka byose kugira ngo tugende turigezaho n'abandi bantu batari baryakira, maze abadafite agakiza nabo bakire agakiza ko muri Kristo Yesu. Dukeneye imbaraga Imana itanga, dukeneye umwuka wera kuba muri twe kugira ngo adushoboze, nk'uko Abafilipi 4:13 wavuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Reka nawe Kristo aguha imbaraga kugira ngo urugendo rwawe uzarusoze neza. Ntuve mu byizerwa kubera inzara, ntuve mu byizerwa kubera ubukene, ntuve mu byizerwa kubera ko udafite iki na kiriya, ntuve mu byizerwa kubera ko watutswe, ntuve mu byizerwa kubera ko watotejwe, kubera ko wanzwe n'abavandimwe, kubera ko wanzwe n'inshuti, ntuve mu byizerwa kubera ko nta finance ufite cyangwa se nta mafaranga ufite, ntuve mu byizerwa utewe ubwoba n'abandi bantu, ntuve mu byizerwa mu by'ukuri kubera ko urimo guhura n'intambara zitandukanye kandi wenda udafitiye ibisubizo. Reka uburyo Imana yashoboje intumwa za Yesu Kristo zigasoza urugendo rwazo neza, zitihakanye Yesu, zitihakanye kwizera kwazo, natwe abariko Imana izadushoboza kugira ngo tuzarangize urugendo rwacu neza, tutihakanye Yesu Kristo, tudahakanye ukwizera kwacu, ndetse tutanagize no kuvangirwa, ndetse tutanagize no guteshukwa. Ijambo ry'Imana muri Yeremiya igice cya 48 umurongo wa 10, ayo murongo ijambo ry'Imana yavuga ngo havumwe umuntu ukora umurimo w'Imana agononwa. Ntugononwe, oya, ntugononwe rwose mu gihe cyo waba uri mu murimo w'Imana utejwe ubwoba n'ibyo uri kubona, cyangwa se kubera ibisitaza ibyo uri guhura nabyo. Ntugononwe, hagarara kigabo gitwari, usaba imbaraga z'Imana zibane nawe, ukuboko kw'Imana kubane nawe, Imana igushoboze, ikurwanirire, kurindira ubugingo kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwawe. Kandi muri Yakobo igice cya 1 ijambo ry'Imana riravuga ngo mureke kwihangana gusohoze imirimo yako, mureke kwihangana gusohoze imirimo yako. Birakwiriye ko rero wagira kwihangana, kandi nzi ko nugira kwihangana uzatsinda, uzanesha, uzagira iherezo ryiza. Naho wanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ntuzatinya, kuko Imana izaba iri kumwe nawe. Reka rero Imana idukomereze amaboko, reka Imana ibe Imana yo kudufasha ndetse no kuturwanirira amanywa na nijoro, kandi izaduhe gusoza urugendo twatangiye neza. Niba uri umukobwa uri mu Mana, komeza urugendo. Umuhungu uri mu Mana, komeza urugendo. Umugabo, umugore muri mu Mana, mukomeze urugendo. Bakozi b'Imana, bavuga butumwa, bagaragu b'Imana, mukomeze urugendo. Nukuri buri umwe wese mu muhamagaro we ahagarare mu mwanya we neza, maze nawe asabe ko Imana yazamuha iherezo ryiza, yizeye ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Reka Imana igusange, ibane nawe, kandi ibingibi wumvishe uburyo intumwa za Yesu Kristo zasoje urugendo rwazo hano ku isi, ugire icyo ubyigiraho,
ugire igitekerezo kindi wongera kwiyungura, wumve ko ntacyo uri cyo, wumve yuko hari abakubanjirije bakoze ibikomeye, bahuye n'akaga kugira ngo uyu munsi uri kuvuga ibya Yesu. Rero niba uyu munsi uri kuvuga ibya Yesu utari wahura ndetse n'ibikomeye ngibyo Yesu yahuye nabyo cyangwa ngibyo intumwa za Yesu Kristo zahuye nabyo, icyo gihe cyawe gikoreshe neza, ukibyaza umusaruro, ubona umugisha w'Imana ugihumeka umwuka w'abazima, ndetse na nyuma y'urupfu ushobora kuzahura narwo hari ubundi buzima, hari kuzinjira mu bwami bw'Imana tukabona ubugingo buhoraho, tukibanira na Yesu Kristo ubuziraherezo mu bwami bwa Data wa twese uri mu ijuru. Reka dusenge Imana. Mana Data twese uri mu ijuru, habwa icyubahiro kuko uri Imana. Turasaba imbaraga zawe, turasaba Mwami ubushobozi utanga, kuko mu izina rya Yesu Kristo nzi yuko harimo ibyiza, harimo imigisha, harimo ubuntu, harimo ineza, harimo ishema, harimo agaciro, harimo n'ukuri ibyiza byose bishoboka. Reka rero uko washoboje intumwa za Yesu Kristo zigasoza urugendo rwazo neza zitavuye mu byizerwa, abari nako uzashoboza abakozi bawe bari mu murimo kuri uyu munsi, abari nako uzashoboza abavuga butumwa bari mu murimo kuri uyu munsi, abari nako uzashoboza bahungu n'abakobwa, abagabo n'abagore bari mu murimo kuri uyu munsi, kugira ngo Mwami nabo bazasoze urugendo rwabo neza. Shimwa rero kuko uri Imana igira neza bugacya bukira. Natwe turasaba imbaraga zo gutsinda ikibi, turasaba imbaraga zo gutsinda ubwoba, turasaba imbaraga zo gutsinda ibisitaza, ibigeragezo, turasaba imbaraga zo gukomeza gukora umurimo wawe, kugukunda ibihe byose, turasaba imbaraga zo gukomeza kugukiranukira, kugendana nawe nk'uko bikwiriye, kandi tukazagira iherezo ryiza ryo kuzakubona wa munsi nugera. Urakoze kuko twumvishe, kandi hakaba hari byinshi uzakomeza gukora kubw'ubuntu bwawe, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubungura ubundi bwenge mu izina rya Yesu, amen.